Dore mukase, ni karibu. Nabanze kunyura ku rugo. Nuko urakoze, umeze neza. Amakuru se? Ni meza. Umeze neza. Akiri umwana, ndabona gushaka. None se? Umeze neza. None se kuki utakiva mu rugo? Si kuba wagumye hano? Naba njya hehe se ko nta kazi ndabona? Ariko ngiye kujya kwiga, nzajya nyura iwawe uzanyinuba. Kwiga n'umugore ufite n'abana? Ego. Ese uzabishobora? Nzabishobora. Kwiga se bituma umuntu adakora akazi k'umuntu yite ku muryango? Uzagerageze urebe. Nzagerageza ndebe. Njye mfite inzozi zo kuzacuruza miliyoneri. Bacuruza bimeze bite se? Ngaho mbwira se. Nahinze imboga, nzakuramo igishoro. Ndashaka kuzaba miliyoneri, nkaganya abandi mu bucuruzi. Kuraje we, ibyo bintu njya mbyumva muri kazi ni kazi, birarya. Kuraje. Ahubwo we, twahugiye muri ibyo nibagirwa kukubaza amakuru y'umugabo wa papa Migambo. Imigambi bari koroherwa gusa n'ubundi kakabuze cya kimujondora. Ase buriya wazamugira inama mukaza uriya mwana mu rugo, ko aricyo kimutera umunabi kuba mwaramuheje inyuma y'abandi bana? Mbese ubwo nzagira inama umuntu utanamwemera? Nyamara uriya mwana, papa Migambi azabitekereze neza, amuzanye mu rugo abe nk'abandi bana. Niyo mpamvu yirirwa amukubita kuri we. Sha, nzamubwira numve. Uzamubwire pe, uzamubwire, nibyo byiza. Naho ubundi gushyira umwana hanze bituma bikirara agakabya. Ariko mwari mumeze neza? Turi aho. Reka ngende, nari nanze kugenda nageze nciye ku rugo. Ko wihuse se? Ntabwo nihuse, nari ngiye kugura umunyu hariya ku iduka. Ngaho reka nguherekeze ngugeze ku irembo. Urakoze kudusuhuza. La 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 la. Yiriwe. Uriye neza. Ase mama Gisa, ahura. Ibyo bishyimbo koko ko wabibojeje, warabinyagije, birimo n'imyanda bawe. Ibishyimbo se shaka ko byiyenza, niko bimera. Ngo rwose warayoyanye Aho n'itaka. ufata n'agatebe wicaye. Ese ubu mfite rega igihunga, ngiye kugenda. Ugiye he se kandi? Banyohereje mu mahugurwa y'ikubagaho, ubu ndagiye. Amahugurwa agutunguye se ni mahugurwa nyabaki? Ku ruganda bazanye imashini zivuye mu Bubiligi. None ubu umukozi bose zarabananiye, ubwo rero nijye bahisemo ngo njye kwihugura kuyikoresha. Kuraje, numva ari byiza. Gusa uragenda nta n'ikintu ufashe nawe? Ese ko niba urimo utora ibi bishyimbo, urabona byo nabitegereza? Ntabwo wabitegereza. Ntabwo nabitegereza ibishyimbo. Oya, ihangane, reka tugende nywa amata utagenda neza. Ni ikivuguto se? Ntabwo kijya mu inshyushyu, urabizi. Oya, tugende, kuko ndumva nayiguha kandi nzi neza ko Ntabwo utayiguha. nanywera amata rero hanze. Reka tujye mu nzu, aho njya kuyanywera amata, njye usanga nywera amata Tugende cyane. usanga abana gucitse, uba Rwose wakerewe. tugomba kuyajyamo ariya mahugurwa, ariko nawe uzasigare ku rugo neza. Yego, cyane. Uzagenda utangire wise amazi ugire gute. Oya, oya. Ahantu h'iki gihe nabo se yaranyishyura ntuza kabirigi n'imideni, Nsabimana n'imideni abantu. Ariko pave niko pave, ariko uyu muhungu nawe rwose ariko ubu uri mu biki mu nzu? Ariko uyu mukozi nawe buraniye kureba ikibazo cye, uri mu biki mu nzu? Ariko kuki uri mu biki? Wari uri mu biki? Aho turimo ntunganya, urabona nzaba ari n'intabyo mba mfite ntunganya. Ndashaka kukubaza, Kabirigi yarakwiye amafaranga yagiye yayazanye hano? Ese akanya aracyita kuri Kabirigi? Kabirigi iriya arambura byatari arambura. Kabiri ryaheruka hano igihe cyagiye yajaga gutora amata. Nibwo aheruka ahangaha. Kabiri ntabwo aheruka ahangaha. Nanjye nizera abantu tu. Sinzi kabisa. Aho yewe. Tegereza. Musaza. Harya ni Habihirwe, ni Habihirwe ra, ni dara Habihirwe ari. Nta mahoro se ko tugendere? Ntabwo ndi saza, muraho neza. Komere cyane. Koze. Musaza. Komere cyane. Cyaro se biragenda? Cyaro biragenda. Umujyi nawe muraburambanye rero. Nanjye nagusesekayemo. Mba ndareba uko ibikorwa bigenda hano, abantu baba banyambura. Abantu bapima rega, namwe muba mwaranakuwe. Ese buriya inzoga, noneho numvaga ibyuma baranabiciye, muraza gupima ibyuma. Cyangwa ngo baziciyeho, usibye ko Kubera n'ubundi ndari n'uburozi. Nanjye baziciye narazimaze. Ntazo wari ukigira. Ariko se ubundi inzoga nziza rega niyo ifite ubuziranenge. Uragenzwa n'iki se wa musaza? Ni amahoro. Ubu rero ndatunguwe n'amahugurwa. Uzi ko nkora muri rwa ruganda rw'ibikomoka ku matungo, hari imashini bazanye rwose zitunanira kuzikoresha. Baza rero kumbwira bati: "Tukohereje mu mahugurwa, ugende wihugure izo mashini, uzagaruke uzikore neza kinyamwuga." Ubwo rero ngeze mu mujyi, mbajije inzu yo gukodesha, kandi tuzamara hano icyumweru. Mbajije inzu yo gukodesha, barimo baraca 30,000, amakeya ni 25. Ndavuga ariko ubundi wareba ya nshuti yacu Habihirwe, handi bigize bagira neza na nuwayo. Ubwo navuga nti rero kuba twarahageze, reka mbisabire icumbi, aho ncumbikiye ndebe ko nayibara iyo minsi iri kwishyura amafaranga, wenda n'amafaranga niyo twanyweramo n'akabyeri hariya. Nta kibazo n'iki na kimwe wagira. Imana irakoze kuba Imana ikugira inama yo kugira. Ubundi se wumva ugiye gukodesha? Aha nanjye sinzi. Wumva byari birakoroheye? Ntabwo byoroshye. Hano mu mujyi rero inzu zaho zirahenze. Icyumweru kimwe. Tekereza. 30,000. Inzu zaho mu mujyi zirahenze, kandi guhenda kwazo rero nta na sécurité ziba zihari. Rero nka gutya rwose utekereje neza, ni Imana ikuyoboye. Rwose rero ubwo niba ubimfashijemo rero. Oya, nta kibazo, nta Bimfasha. kibazo, ntugire ikibazo. Inzu zo ndazifite. Uherukana cya gihe abona maje gusaza rero. Aha, ndakuze maze reka ndabyirengeho uko ndi igikwerere. Yego, mwa basore banjye bangera hano ku ntugu, bamwe harimo n'abansumba. Nk'ufite uwo bita compresseur, arenda kugira metero 2. Reka. Ntabwo maze aransumba. Ubwo rero rwose kwa Hahirwe haragendwa ubundi ntugire ikibazo na kimwe. Icyo ngukundira. Oya rwose, nta kibazo rwose. Namwe erega muri abavandimwe. Rwose pe. Muri abavandimwe. Aho ubundi se na wa muhungu wawe rero, ngo amakuru ye, amakuru umuhungu wawe ni uwayo. Ni uwayo. Yego, arakomeye, mu rugo baramwakiriye kwa se. Rega se burya arakomeye, rega ni umukire. Reka nkwereke, ngiye kujya mu itsinda, turaganira ku mugoroba nimva. Reka nkwereke ahantu uri uruhuka, Nta kibazo. uryamye. Zana igikapu cyawe, tugende nkwereke ahantu uruhukire. Nawe ubundi urumva nta kibazo, hano ni nk'ikaze. Nta kibazo rwose, urakoze cyane, ariko ni ukuri. Papa Mega, uretse kugenda mubwire. None se mwameze gutya? Meze neza. Nari ngiye kwizanira agasondori k'inka se, ugira ngo ndacyafite umwanya hano ngaha koko? Yaba wicaye ntabwo. Kuko nicara sinyerererwa, ubwo inka zanjye sinzi niba zariye, sinzi ubu koko Migambi ko ari we nazisizeho. Icara, icara, birihutirwa. Ariko reka banze numve wenda nyine uko bimeze, naho ubundi ariko gwisha ku ntego vuba, vugire vuba vuba rwose mama Migambi. Rwose mba ngiye kwita ku nka zanjye, kuko ntabwo mba ngomba kuguma hano mu rugo. Ngaho bimeze biteze? Sha, ni byiza, ariko wa mwana wazamuzanye. Uwuhe mwana? Wa mwana wabyaranye na wa mugore wa mbere. Ariko se namwe rero muba mumvanga ubusa? Uriya mwana njye ntabwo ejo bundi ibintu bankoreye koko, buriya urabona yangarukira mu rugo? Ntibibaho, reka reka reka. Oya. Eh. Wa mwana muzane rwose, murasa fotokopi. Ako se buri bubona dusa? Umva, fotokopi. Ako se buriya koko nta mwana ubona asa nkawe koko? Umva, murasa fotokopi. Ye. Amaso, amaguru, amaboko n'intambuko byose. Ariko se buriya namuzana iwanjye koko? Ni ukuri kw'Imana muzanye. None se ko mukunda? Ubusa koko wamufata we? Namufata ni ukuri. Urara nawe nanze kubikubwira, nkagira ngo wenda ushobora kumwanga nyine ku buryo bukomeye pe. Ntabwo. Ako niba wamwemera, ako buriya rero nanone hoya. Oya, ni ukuri kw'Imana. None se Ubu se reka nkubwire, ejo bundi rero, ejo bundi si bagutwaye miliyoni? Uri kumva atari wowe tuma? Ahubwo ceceka, ceceka aho ngaho. Urimo uragira ubu ngubu ba kigingi bose bamaze kumbera imbwa, ugira ngo nzanemo n'uriya koko. Sha birakaze, ariko reka ntekereze neza. Buriya, ariko buriya tuzabitekereza neza. Wenda nzagenda mvugishe wowe na mama we, ndebe niba yamuma, ariko nkareba ukuntu nyine wenda yaza, ariko mba numva natamugarura mu bana banjye. Buriya ba kigingi baranzengereje, umwana afite n'imigambi gusa. Reba nk'ubu namushyize mu nka zanjye, niwe uri kuzireba ubu ngubu, sinzi ngo zaramutse ute. Ariko turareba neza, turareba neza, wenda umuntu yazamugarura, wenda akagira wenda inuze akagaruka mu bandi bana, wenda tukareba ko bya. Ariko se buriya wamwemera ko uretse Muzane, kubeshya, uretse namwemera. kubeshya? None se ndabamuhakana iki? Murasa fotokopi. Sha, nzabitekerezaho ndebe. Muzane tunamusubize mu ishuri yige, wirengagize ibyabaye kuko niwe wabiteye. Buriya rero amafaranga yanjye yarambabaje, ubu hasize buriya yaranayajyanye, wenda yanamugiriye akamaro. Bimenya kubera biriya birara bari bari kumwe. Wenda nsanze amafaranga yanjye yarayagiriye akamaro, nazamuha n'inka rwose hariya hepfo, rwose ndazifite, kuko umuhungu wanjye migambi buramwemera kubi ubu ngubu. Mwiriwe. Nayo ngiye mwiriwe neza, mwiriwe. Ndabona ikiganiro kimeze nabi. Hano Uriya mukasi. Ndi kuganira na Mukasine, umugore wanjye, mba ndi kureba wenda tuba turimo turajya inama nyine y'urugo, ukuntu ibintu bimeze. Ariko ni byiza. Ubu ngubu wari uje kudusura rero? Ehe, nje mbasura. Reka nari nyuze hano ngira ngo njyane na Mukasine mu itsinda, ahubwo Mukasine. Yamujyanye mu itsinda. Ubu rero nanjye nari ndi kwihuta, nari ngiye kuzana agasondori gakeya k'inka, sinzi wenda niba mwasigara muganira. Oya. Rwose. Niyitegure, niyitegure tugende. Niyitegura kabisa, kuko ubu nawe mba ngiye kuzana agasondori k'inka, mba nihuta, inka nazisizemo umwana migambi, rwose biba bikaze. Ariko ntabwo mbarogoye. Simbarogoye ubu ngubu, sinzi n'undi tugenda. Usanze turi kuganira rero kwa wa muhungu wa papa Migambi. Ndimo ndamubwira ngo amuzane mu rugo, ariko ndumva atari kubyumva neza. Aya nave ku izima. Ariko se Nanjye rwose Mukasine ndamushyigikiye, zana umwana mu rugo. Ah, abagore mwe rero, ubu koko ubu uriya mwana rero ariba ubu ngubu, kereka wenda niba n'amafaranga yanjye yantwaye yamugirira akamaro, wenda akagira wenda akaba yatera imbere. Nyamara papa Migayo, uriya mwana niwe umutera bya mico mibi. We mwemera aze mu bana bawe, abe umwana nk'abandi, umushyire no mu ishuri yige nk'abandi. Urasura yakiga koko? Yakiga. Eh? Yakiga, aba umushyigikira, we Rero. mushyigikira. Uriya umuntu wafashe kuri miliyoni yajya mu ishuri akiga we? Yajya. Ubu se yayiriye wenyine? Ahubwo kiriya kigare arimo nicyo kimushuka. Ariko rero ndimo ndatinda kabisa, reka njye kuzana Ariko agasondori twizere k'inka ko wemeye mukasina ko ugiye wanjye rero. kuzana uriya mwana mu Niko rugo. Uriya mwana ndashaka ukuntu namuzana rwose, ngaho mupanga ukuntu mwabigira. Uriya mwana wenda ndaza gupanga, ndaza gushyira mu bikorwa, ndebe wenda nanjye niba wenda namuzana, ariko biragoye. Oya. Uzamuzane. Ni ukuzabifataho umwanzuro. Uburenganzira bw'umwana, iterambere ry'umuryango, ibyo nibyo dukeneye. Ha, ibyo mumbwiye, ndumva ibyo bintu mbwiye nibyo kabisa, nibyo rwose. Umwana ngomba kumuzana akaza, mukasina wanjye akamufata neza. Ewana, ubu nanjye reka simbuka nzane agasondori, namwe mukomeze ibyo mwawe murimo, nta kibazo. Ngere no kuri migambi ndebe ukuntu bimeze. Okay, sawa, wirirwe. Reka natwe tugende. Mukasi, tujye mu itsinda. Tujye mu itsinda tudakererwa. Ngaho tugende.